Ese waba warabikuje izi dog token zawe? Kuko nyine bari batubwiye ko tugomba kuzikorera deposit kuri exchange nka OKX, Bybit ndetse na Telegram wallet. Dore ko kandi bongeyemo n'iyindi exchange ya Bybit nkuko ndibuze kubikwereka muri iyi video. Niba utarazi claiming nkanjye se uzazi claiming ryari? Iyi video ni ingenzi kuri wowe waba warazi claiminze cyangwa se utarazi claiming, kuko bahinduye igihe nkuko bari batubwiye ko tuzabona amafaranga ku itariki 21. Ibyo rero byamaze guhinduka, ni nayo mpamvu nkoze iyi video. Ndetse kandi wowe ufite account nyinshi, ndabizi hari abantu mwagiye mumbwira ko mufite account nyinshi, ni iki usabwa gukora kugira ngo mu by'ukuri utazahomba? Hanyuma niba uri mushya ari ubwa mbere ubonye video zanjye, hano nkora video tutorials kwereka uko wakoresha telefone yawe na connection ya internet, ndetse yewe sinibagirwe kukubwira ko ugomba gukoresha n'umwanya wawe cyangwa igihe cyawe. Ibyo byose ukaba wabikoresha ugakorera amafaranga kuri internet nta kindi bigusabye cyo gushora uretse telefone yawe, connection ya internet ndetse n'umwanya wawe. Ndetse yewe ugomba no kuba uri patient, kuko ntago uzaza ku munsi umwe cyangwa ukwezi kumwe mu by'ukuri ngo ubone amafaranga. Hanyuma rero niba ushaka gukorera amafaranga kuri internet nta kindi gishoro, kanda kuri subscribe iyi video uyihe like, kuko bizatuma mbona ko video nkora muzishimira. Ndetse gukora kuri subscribe bizatuma igihe cyose nkoze video uyibona mu bambere. Hanyuma rero reka njye kuri Telegram channel kugira ngo nkwereke mu by'ukuri ibintu byahindutse kandi ukwiye kumenya. Ubwo ni ukuvuga ngo ndaza kuri Telegram channel ya Dogs Community. Hanyuma nk'uko nabikubwiye uri kubona ko badutangarije ngo Bitget deposit live now. We just added the Bitget deposit optional as per many user request. Mwibuke hari akantu bari baduhaye badusaba guhitamo exchange twifuza kuba twa tradingiraho iyi dog coin. Abantu benshi rero batoye Bitget, ni nayo mpamvu nyine bayongeyemo nkuko nabikubwiye. You can get the more details from the Bitget. If you don't have an account yet, you can register here. Nyine batubwiraga ko niba ushaka kuba wabikuriza kuri Bitget ukaba utayikoresha, ugomba kuyikoresha ugakora sign up ndetse ugakora na KYC. Hanyuma ariko icyo si cyo kintu cy'ingenzi cyangwa se ntabwo ari yo mpamvu nyamukuri tumye nkora iyi video, ahubwo kwari ukugira ngo nkugezeho gahunda yuko mu by'ukuri tuzabona amafaranga. Ndetse niba utara claiming ziriya dog token zawe, uburyo wazazi claiminga kugira ngo utazacikwa. Hano nk'uko byumvikana batubwiraga ko miliyoni 6 arizo zimaze kuri questinga ziriya dog token kuri exchange ndetse na Telegram wallet. Ndetse hano bakomeza batubwira ko we decided to add more withdraw option and extended the claim period. Mu by'ukuri icyo bashatse kuvuga ni uko bongereyeho ubundi buryo bwo gukrayiminga izi dog token cyangwa se kuzibikuza, ndetse bakongera n'igihe cyo kuziclaiming. Nibyo nje kugusobanurira rero. Hano bavuze ngo claim to exchange and Telegram wallet will remain open until 6 PM UTC on 21st August. Hano ni ku munsi w'ejo bizarangira, ubwo nyine ndavuga uburyo bwo gukrayiminga a dog token kuri exchange, kuri ya nabiberetse nyine kuri OKX, Bybit na Bitget yongewemo ndetse na get.io. ndaza kubikwereka mu kanya. Uri kubona ko nyine bizarangira ku munsi w'ejo ku itariki 21, hazaba ari saa 12 kuri UTC time. Ku gihe cya hano mu Rwanda ari cyo GMT, hazaba ari saa 4 z'amanywa. Niyo mpamvu niba utara claiminga ziriya dog token zawe kandi wifuza kuba wazi claiminga cyangwa se wazibikuriza kuri Bybit, Bitget ndetse na OKX cyangwa kuri Telegram wallet, nukwiye kuzarenza ejo kuwa kabiri saa 4 utarazi claiminga cyangwa se utarazi kore la withdraw.
Hanyuma hano bakatubwira ngo claim to nan custody wallet will be available from 8 a.m. UTC on 23rd August. Hanyuma nyine hano nugutangira kuzibikuza kuri nan custody wallet nko kuri Tony Keeper cyangwa se n'izindi wallet nyine zida supporting a trading nkuko nabibabwiye. Hazaba ari saa sita z'ijoro ku munsi wa kane, ubwo ni ukuvuga ko kuwa gatatu cyangwa se guhera ejo kuwa kabiri kugenda ukageza kuwa gatatu saa tanu na mirongo itanu n'icyenda nta gikorwa badutangarije kizaba gihari. Ariko kuwa gatatu saa sita z'ijoro ubwo hazaba ari kuwa kane, umunsi wa kane nibwo uzabutangiye, hazaba ari ku itariki 26 nibwo tuzatangira gukreyiminga cyangwa se kubikuza izi dogs token zacu kubazakoresha Tony Keeper cyangwa se kuzindi wallet nyine zitari ziriya exchange navuze haruguru cyangwa se Telegram wallet. Hanyuma bakaba batubwiye ngo TGE and listing will take place at 12 p.m. UTC on 23rd August. Hano ku isaha ya saa sita ku gihe cya UTC azaba ari ku munsi wa kane cyangwa se ku wa kane ku itariki 26 saa kumi za mu gitondo hano mu Rwanda, nibwo tuzatangira kubona ziriya token zacu kubazibikuje kuri ziriya exchange ndavuga nyine nka OKX, Bybit cyangwa se kuri Telegram wallet, nibwo tuzatangira kuzakira. Ndetse kuri iyo saha ya saa kumi za hano mu Rwanda kuwa kane hazaba ari ku itariki 26 nibwo listing izaba nk'uko babivuze hano nyine. Hanyuma bakaba bavuze ngo thank you for your incredible support. Hanyuma ikindi kintu uri kubona ko nyine batubwiye ngo we just added gate.io deposit option to the app, nyine ni ukuvuga ko bongeyeho ubundi buryo bwo kuba wabikuza kuri gate.io. gusa ariko nyine bakatubwira ko niba udafite gate.io account ukwiye kumenya ko udakwiye kwibagirwa ko ugomba kwiyandikishaho ndetse ugakora na KYC mbere yo kuba wakoherezaho dogs token zawe. Hanyuma njyewe nzabikuza ku itariki 26 nzanshaka nyine kuzabikuriza kuri Tony Keeper. Hanyuma nyine abazabikuriza cyangwa se abari kubikuriza cyangwa babikurije kuri ziriya exchange ndavuga OKX, Bybit cyangwa se abashaka kubikuriza kuri Bitgate, muzi ko na gaze fee badusaba, gusa ariko umenye ko bizarangira ku munsi w'ejo ku itariki 21 hazaba ari saa yine z'amanywa hano mu Rwanda. Hanyuma nari navuze ko nyamoneka hari abantu nzi bakoze account nyinshi, hari inama nabateguriye kugira ngo mutazahomba. Muzi ko nyine kugira ngo twohereze ziriya dog token zacu hano kuri Bybit badusabye UID, iriya UID rero ni nka IP address bagerageje gukolektinga IP address. Iriya UID rero ni nka IP address igomba kuba ari imwe kuri buri muntu na account ye ya Bybit nihinduka. Niyo mpamvu rero umuntu ufite account nyinshi akazakora ikosa ryo gushaka kubikuza konti ze zose nyine kuzibikuriza kuri Bybit ni urugero cyangwa se kuri OKX ashobora kuzahomba, bitewe nuko ikintu cyatumye badusaba iriya UID ni ukugira ngo bakolekting IP address yacu. Ubwo rero niba ufite nka account ebyiri kuri hariya dogs airdrop hose ukazashaka kuzibikuriza kuri Bybit ni urugero hose ugashyiramo UID isa bazahita babibona. Niba bibona bizagenda gute? Bashobora kuzahita babaninga account zawe zose cyangwa se bakugirira impuhwe bakabaninga imwe ukabikuza iyindi. Ariko zose kuba wazibikuriza kuri exchange imwe ibyo byo ntibizashoboka, ni nayo mpamvu bagerageje gukolektinga IP address yacu.
ngira ngo niba ufite account ebyiri imwe wayibikuriza hari no kuri exchange iyindi ukazategereza ukazabikuriza kuri Nancastdio wallet ubwo nyine ugomba gutegereza kuwa kane saa sita z'ijoro ukazaba uri maso dore ko aribwo tuzatangira gukrayiminga izi dog token zacu hanyuma rero hari n'izindi project nyaboneka nagusaba gushyiramo imbaraga kuko muri kubona iyi dogs iri kugenda igera ku musozo nabonye rwose ibinyamakuru bivuga kuri cryptocurrency byagiye byandika kuri iyi dogs gusa ariko nta kintu cy'ingenzi kirenze ibyo nababwiye bari kwandika nyine ko igiye kuba listed abatarayikoze barimo kurira abayikoze nabo ibyishimo ni byose ari bonge nawe hanyuma nyine reka dutegereze ku itariki 26 ku isaha ya saa 10 za mu gitondo kuwa kane ndakeka nka saa 2 kuwa kane nzaba nagejejeho video ndi kukwereka uko amafaranga azaba yangezeho kuri mobile money kugira ngo nawe wihute ubikore akugereho kuri mobile money nyine nkuko nari nangiye kubivuga hari izindi project zizewe nakubwiramo nk'iyitwa Cat nakubwira iyitwa Katizen nubwo wenda yo nayizeye ijana ku ijana nakubwira Lost Dogs ego hari n'izindi ngiye kujya mbagezaho nyamuneka mugomba kuba ready mukitegura gusa nyine mukizera ko ibintu bishoboka ariko mugomba gushyiramo umwanya dore ko kuri internet cyangwa se muri cryptocurrency mu ma airdrop ngenda mbagezaho bisaba kwihangana na nubwo airdrop zose mbagezaho ariko zizatanga amafaranga ikindi kandi nuko hari ya kuri telegram iyi trend ya tap tap to earn cyangwa se tap to earn nago not coin ariyo izatanga mwa amafaranga yonyine niyo mpamvu hari umuntu wambajije ngo se ko naheruka kuvuga kuri hamster combat ngo bimeze gute hamster combat navuze ko tugomba gukomeza kuyikora ariko biraho tukajya dukora ziriya daily combo daily cipher iriya mini game ego mugomba kujya mubikora dore ko na dogs ya ipostinze dogs ya postinze blam nayo nari nibagiwe kuyikubwira muri airdrop ugomba gushyiramo imbaraga hanyuma nyaboneka iyi video sinshaka kwibandende yari yo update nari nkuzaniye niba ushaka gukorera amafaranga kuri internet nyaboneka nagishoro wibuke ujoining telegram channel link iri munsi ya video kuko niyo nangiramo small update cyangwa se emergency update niho nzitangira hanyuma mwifurije ibihe byiza nizere ko video wayihaye like kuko bimakulaje hanyuma wakoze kuri subscribe tuzahura mu zindi update ibihe byiza bye bye.